Umutuku waze siza ogusigara nkawe ndi yimpoyo umutuku waze siza ogusigara ndi yesa koracha asurura byona Twarimo tuvuga gukomera kwawe tuvuga imirimo yawe n'ibitangaza ushyirwe hejuru tugukomeye mu mashyi tugushimira natowije icyubahiro n'icyaha kandi kuri aya mama yihawe kongere kuvuga gukomera abahanga yose amoko yose indimi zose bavuge kuri uwera wenyine ushyirwe hejuru tugeze mu mwanya mwiza wo gutegera amatwi ijambo ryawe kandi umugabura w'ibyiza wamuraritse reka uhagarare nawe umwuka w'ubwenge abe mu mutima we kandi umwuka wera amuyobore imbere yawe yumvira umwuka wera yumvira ibyo umwuka abwira amatorero cyubahiro ni icyawe ngaho bari natwe muri uyu mwanya mwiza dusize twitwa imana ku izina rya kirisito yesu Ndashaka kwakira ijambo ry'Imana